Uyu mugore ngo kereka bagakubise gakubitwe munsi y'umukondo. Inzoga zagatwaye umutima, karagiye karashira, karapfa, kavamo roho, basigaranye utuntu tubiri mu magara, ni nk'agatambaro. Hinga uri hinga. Akantu kameze nk'umwuka, nuko ukabona kararindagiye mu buryo n'ubusatsi bw'ubuvi. Ubu ninde bubwira ari wagira ngo bagufumbuye amazirantoki mu kanwa, hinga ukareka Bwenya bubi kuzura ukunama muri kiriya kibindi washizemo iki gurani rwo mubyizi waza gucura. Ceceka, gasoma inguge. Urakaba iyo nguge wacahawe. Wacha kirere. Wagira ngo ntaho bakabyaye, barakesitaye umubiri, wagira ni ubwo bometseho zuba iki kigiraga amafaranga. Hano utazi guhinga murera we. Ahinga uhengamye kare. Inzara irakujyanye murera we. Ntikaje amasaha mazima nk'ag'abandi bantu, ubwo karabwerabweye mu dusaa 9, mu dusaa 10. Urabweja- Ngo nanjye nje gutanga umubyizi. Urabwejagura kusa nageze iwawe ejo bundi. Atanga umubyizi mu nsandugu Sanga yawe. waneye, wagira ngo ni inguge haneka buri nka. Urakaba iyo nka wacahawe. Murakarindagira. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Guys, uzi ko dufite gahunda yo kuzuza miliyoni y'abasubscribers Maserati. mu gihe cy'icyumweru? Uzwi muba muri kuneza twaduca utu wese. Here's 10 Yi! no Ya! Lionel Messi. Reka twikomereze gutya. Reka twikomereze. 200,000,000 usinyiye, harya ubwo ku kwezi uzajya winjiza amafaranga angahe? Nawe yabare warize. Imushaka mu buzima bwanjye ndamwanga, sinigeze nanamukunda. Kandi no gusambana ni uburenganzira bwanjye, mfite uburenganzira bwo gusambana, bwo kurya, nta n'impamvu yo gusambana, bwo kuryamana n'uwo nshaka ku myaka yanjye, nawe ajya kuryamana n'abakecuru bangana nawe. Nta kanyanga mu mutara ndakakuro. Umuziki wanjye ni uwanjye mayuti. Niko wavuze. Uri kubyumva neza? Oya, umuziki warakunaniye, Ama G The Black, jya uvugisha ukuri. Nimba wumva umuziki warananiye, umva bawushoboye. Ahubwo mu magambo uvuye yanyweye mukoro. Kuva muri Gasongo Records. Yo, namwe urabizi. Yes, people want me back. We'll follow your fun. God, you know, good night, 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 night. Bet you wanna try to move that 40 feet, what do you get? Now they got my head up. Wowe ndi kubona utondetse gutyo koko. Ntondetse se? Ntondetse, turabona ntondetse ku mushito. Dore amagorofa, dore amagorofa. None uragiye ibintu byawe urabiringanyiza, dore ubwiza. Menye uburaya busigaye burabamo amafaranga. Ariko nkubwira wakagabo we, ndakwiyamye. Uburaya ndaye iwawe soni, ubwo wabuze ibindi bintu unganiriza? Ererererere, ubu abagabo babemera nanjye nzaze. Harya niba mbyibuka neza, sinaherutse uri pasiteri. Hajya ahubwo Yesu ashimwe mwa. Motherfucker. Mu rusengero pasiteri yarabaje ati: "Ni iki kiryoha mu buzima?" Umusaza rukukuri wasambanye ivumbi rikamutumukira aravuga ati: "Reka mbabwize ukuri, kurongora no kurongorwa biraryoha." Pasiteri ati: "Aho hantu." Ariko Washimye kurongora umugore usurya. Uyu mugore ni mwiza, ndagapfa iki gihe. None rero twagiye tumusuhuza tumwitaza, ndagira ngo wegere umwana mufungane bukwase, sinshaka amazamu hagati yanyu. Kandi uwakoye akora iyo ashaka. Nakubwira iki? Reka njye kwinywera inzoga. Ko Kigali bararongorana mw'abantu, ye baba we, yewe da, yewe mbega ibi! Mana we, imibonano mpuzabitsina muyikore ariko ikigiye. Ariko nayo bayireka bro. Oya, nawe biraryoha, oya. Za gusambana hano wenyine, jye sinabyo mbaga nshaka. Data y'umukobwa, akira agapfunduye twigeye. Oya, yaha, turashize noneho. Ni mwebwe, natwe nitwe. Ndabibona. Ni nje n'uyu uyu, ariko cyane cyane uyu. Manyoko wanze kunduza. Imbwa barazirya, urabona bazikunze, ariko izi burushete ziraryoshye, barimo barazimira bunguri. Imbwa we iri kugaburira abandi, nanjye ngiye kuyikugaburira. Uzi ko ari imbwa? Uzi ko bavuze ngo uzirye? Shaposi. Ugiye kurya izo burushete zose, nusigaho n'imwe. Dore satani, toka satani kwa jina la Yesu. Ariko sha uramfata sha, satani yabaye. Zana wa muri izo. Reka mbwire satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Ni igishi. Umuntu yaguha ngahe ngo uve ku nzoga? Amafaranga? Eh. Sha, yampa amafaranga nzanywera ubuzima bwanjye. Ariko umuryango ni uw'ibisambo. Nde wisi igisambo? Ko bavugaga ngo imico z'abahungu zivaga kuri ba sera? Kabwera bwera ikarindagira ari nje, sina nyoko wari ufite ubucakura nini. Ko nkurebaga nawe nkabona utari wiyoroheje. Uzi nyoko? Akopa, ubu mbwishije ukuri, ndi uwawe? Tuvanemo ibintu byo kubeshanya, buriya ndi uwawe munda? Mbonye nicyo ntanga nanjye ngo nitwe isiko cyangwa ngo witwe umwana wanje, nagitanga kuko uraruntangishaga, ni nko kubyara amasiha. No. Sawa, abatubyaye nabo bafite akandi mapeti umuntu yabaha. Iyi ndiyimenye ikavamo. Aho yavuyemo rero, itonde guhaka. Ndatuye idolari mu buzima bwawe, ndahamagaye abahungu bafise amadolari, abaperezida bo muri Amerika baza baraparika imodoka ngaho mu izina rya Yesu. Ndabahamagaye, birukanye bwa buhungu bw'ubunyeshuri mu izina rya Yesu, buze burareba ahandi bukatira ku banyeshuri bigana. Mwewewe uzuronka abantu benshi bafise amafaranga mu izina rya Yesu. Ndatekese dayimoni, dayimoni, dayimoni afise ububasha bwo kuzana ubukene mu buzima bwawe, ndamwirukanye. Bafise amadolari baze, baze. Ndirukanye ba Jamari, ba Patrick, ndirukanye ba Eric, ba Claude, ba Terasi, ndabirukanye, ndirukanye ba Rashidi, ba Rashidi. Pastor, ugize n'icyo unyibutsa, hari agahungu k'agakene Rashidi. gakenye katajyana inoti 100, kaguma kaza kuntesha umutwe. Kirukane, utongongore, sinagakeneye. Kitwa Rashidi nako. Rashidi, ego. Ndakirukanye mu buzima bwawe mw'izina rya Yesu. Ndirukanye n'abakobwa b'abagenzi bawe, abagenzi b'abakene, ndirukanye ba Anita, ndirukanye ba Jane, ndirukanye abakobwa benshi, ndirukanye ba Amina, ndirukanye ba Shadiya, ndirukanye amazina menshi mu izina. Iyo ntabwo ari imitima itegereje Yesu. Nta mutima wotegereza Yesu ngo ugambirire gukora ikibi. Nta mutima wotekereza Yesu ngo ugambirire kugirira nabi umuntu atazi. Ni iki? Bose ukazamuka usanga mu mazu yabo harimo udukurutu tw'isumu turicaye. Umuntu azaza guhimbazamo hano agakurutu k'isumu karyamye muwe. Ceceka, gasoma inguge. Urakaba iyo nguge wacahawe. Ya, ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadownloadinga ibintu mba nashizeho. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Wa, byiza cyane, courage, courage. Le monde part en couille. Rwose.